Shapeti, ibintu ni waneza. Ase Peti, ko mbona mureba nk'intare z'ingore zishonje, mwabuze icyo murarira? Dore nk'iki ngiki kirekura kidahumbya nk'inuro yabuze ikifata. Peti, mugabanye amaso yanyu, humbya Peti, humbya, humbya. Tuzi ko uri umusitari urenze, kumbura ingegera y'imbobo mbi. Wagiye ugira ikinyabupfura, bro. Isi urebe iryo seserezo urimo urashyiramo. Umva Peti, ngenje nganira neza, ubu nagukubita ku buryo momo yaperereza neza, yakakira telefone y'uko hari umurambo wabonetse muri morgue ya CH. Kapeti, witonde, ndagukubita, wakimbwiriye. Yego rata bro, uzazirikana n'iki gitipe cyari kiri kuguteza abasra, ako nawe uzaza ugabanya imvugo nk'izi mbobo. Yego rata Peti, wenda ndi kumva nayivuze neza, ariko hagati ntabwo twari twagusabye ko wadukemura ibibazo byacu. N'uzashaka gukemura ibibazo uzategereze bazaguhe imikoro ugirirwa uvugavuga muri karite yose, warabaye cya kintu bita umumotsi. Umumotsi uramuzi, Peti? Peti, ndi kumva ako kazi uragashoboye cyane ko umumotsi. Uzategereze igihe nibazajya gutora abamotsi bazakwimike, uzabe umukuru w'abamotsi ugirirwa umukamuka karite yose. Dore ukuntu udafite ukuntu usa. Tugira inama y'umukino twakina kuko twabuze icyo dukora. Ahubwo se Peti, ubwo uri kumva ushaka gukina? Peti, njye ngira imikino y'abagome gusa, ariko icyiza ni uko wafata isuka ukajya guhinga, Peti yangu. Ahubwo Peti, ahubwo reka nkubwire umukino tugiye gukina. Tugiye gukina umukino bita gushyushyanya, urawuzi? Urakoze kuri icyo gitekerezo cy'inyamibwa wari utanze, ariko niwe ubanza. Reka njye se nzimukubita gute? Ahubwo mwe murabanza hagati yanyu, murabanza kabisa, ko njye ntabwo njya mbabaza, njye ndi imfura. Peti, murabanza, murabanza, sibyo? Man, ntumbabaze. Mukubite, mukubite neza tubirebe. Kubita, kubita. Umva man, njye mbivuyemo, ukinana na Wenda kure se utangiye kunyohereza kuri uyu mwicanyi, uriya kuntu afite amaso nk'aya boy kagiye ngo ndakina nawe. Kature kwanza ikiganza cyawe shaka. Aka kaniga dore nikagukubita ni agakiga, dore urabibona, dore kavuye iwabo gikongoro n'amaguru. Atega sha. Kubwire ipfire nyine. Ikiganiro cyacu nacyumvise guhera kare. Ahubwo uyu muniga mushobora kumukubita kata squad, reka tumukubite twamuziritse igitambaro mu maso. Gikubite. Kubita imitsi yirenge. Kubita sha. Kubita. Nta miyaga. Wowe nta miyaga cyagushyira. Kubita. Ntabwo uri kugikubita, kubita. Kubita. Paka intoki zicitse. Kubita sha. Subira hariya wundi bagukubita, niba byiza wapfira hano. No, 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 no. Basi mureke duhindure umucyo twikinire sahi.